none mu mupira niko bigenda mu mpira yama abantu baburana babiri umwe abayigiza nkana ariko barana abana bakiri bato kandi abakinduka nica cyane n'abakinyi babona bari mu marepo abenshi babamaziye badabada kuri myitozo ariko nyine ubwo match ya mbere ibaguhaye inyigisho urebye ikipe yabo yari nziza kuko urebye haburagamo icyo nita discipline tactique. Kino y'agaciro development ya pre-season mutsinzwe n'ikipe ya Revelation bitego biri kubusa n'umukino ubona mwatsinzwe kubereye impamvu mfite ikipe nziza se n'ikipe yabarushije urabona habuze iki none mu mupira niko bigenda mu mpira yama abantu baburana babiri umwe abayigiza nkana ariko barana abana bakiri bato kandi abakinduka nica cyane n'abakinyi babona bari mu marepo abenshi babamaziye badabada kuri myitozo ariko nyine ubwo match ya mbere ibaguhaye inyigisho icyo ugomba gukora kuri next match urebye nk'aba bantu ukuntu bakinura urebye n'ikipe ya ukuntu ikina n'icyo abakinyi bawe nubwo ari bakuru batakoze bifuza ko bari gukora muri umukino urabona mpira birashoboka ntago navuga ngo ntacyo batakoze ibyo byose babikoze bateye mwizamu bakoze iki ariko nyina amahirwe ntago yabaye ku ruhande rwacu nirushanwa ubona muzitwaramo gute umukino wa mbere muri gutakaje mugiye kwitegura indi mikino here kwa kane gute se hari amahirwe yuko mwaritwara amahirwe babigishoboka kuko iyo umaze gutakaza umukino wa mbere abasigaye indi mikino ibiri nabo ni nkuko batakaza ukurikiyeho cyangwa bagatakaza no hanyuma tugatsinda imikino ibiri ikurikiyeho ni ukuvuga ngo tugomba kwikonsantra kuri imikino ibiri ikurikiyeho kugira ngo dushobore kubona ayo manota atandatu kandi ufite amanota atandatu tugomba kwikarifiya ntabwo twaje tuje gutembera twaje tuje twaje gushana reka tugushimire cyane amahirwe masamu y'indi mikino murakoze cyane Kocha Rumami mtsinzi ikipe ya Brazil and Friends bitego biri kubusa mukino mwabanye muri karita itukura mbere y'umukino naho batekerezaga ko mwatsinda mukino nk'uyu nguyu n'umukino wakiriye gute Okay ari umukino mwiza cyane no mukino wasabaga abantu bana kwigaragaza kuko aya marushanwa ntabwo asaba ngo izina oya hasaba ubushake kuko abapeti baracyari bato kuko byose byo nabasabaga byose babikoraga ari uburyo bw'imikinire ugiye gukina n'ikipe irimo abakinnyi nka ba Haruna abakinnyi nka ba Djihad ba Muhajiri ku bakinnyi bakinnye nabo bwa mbere cyangwa abo bakinanye ariko n'abakinnyi bavuye mu ikipe y'igihugu bamwe ba kapiteni kubatsinda ibitego bibiri badakozemo bisaba imibare myinshi bo urebye ntabwo ari imibare myinshi kuko mwene ibi ngibi bisabaza individualite kuko buri muntu wese akina ibye uko yiyumva kuko urebye ikipe yabo yari nziza kuko urebye haburagamo icyo nita discipline tactique niki kintu cyaburaga mu ikipe yabo saza twebwe discipline technique tactique byose babikoraga kuko nabana bumvaga ko twabona babwiye ko mugiye gukina na bariya mukurikije ritme yabo ntabwo mushobora kubasha gushobora ritme yabo ikiza nuko twa defenda kwanza tugakina ama counter attack nibyo kandi nabana babikoze ni imikino ubona imari y'ikinyiri muri rusange abakinnyi bari mu biruhuko bo urebye tournoi nziza kuko ifasha abakinnyi benshi ku garda forme n'abandi bashaka kwigaragaza batigeze babona amahirwe yo gukina urumva ko barimo barigaragaza ibi ni byiza cyane kuko urebye hari ukuntu twebwe abatoza usanga mu manager kuzaniye umukinnyi utamuzi akakubwira ngo ubone umukinnyi runaka akuyu umubonye muri iyi tournoi nawe biragufasha utarinze no kumushira muri test kuko yingi niyo test atagiye muri ibi ngibi urumva ko kumufata biba Ku ruhande rw'ikipe yawe Revelation twitega iki mu mikino ibiri iri imbere se amahirwe kugitwara arahari Mbo iturno twayijemo kubera ko ari abana benshi badafite amakipe bashaka kwigaragaza ni objectif ya mbere ntabwo ari ugutsinda no gukina kugaragaza umukino mwiza ibindi igikombe buri muntu wese aje hano agishaka biduhiriye twagitwara bitaduhiriye ikintu cya mbere buriya n'abana dufite bagomba kwigaragaza kuko dufite effectif y'abakinnyi benshi uyu munsi tufite abari abakinnyi hari n'abandi bazakina ubutaha kubera bagende bigaragaza bagende bagaragaza ubushobozi bwabo kuri ibyo objectif ya Revelation niyongiyo Revelation tugushimire cyane namwe murakoze ndabashimiye ikaze hano kuri
stade ya Mumena harimo harabera irushanwa rya pre-season. Hari amakipe yitabiriye umukino imikino itandukanye mu kanya hari imikino irangiye ariko hari umukino w'imbatura mugabo ugiye kuba mu kanya n'umukino urimo ikipe nakwita Brazil ni ikipe iherereye mu karere ka Rubavu igizwe na bamwe mu bakinnyi bakomeye mu mazina akomeye cyane aho mu kanya gashize ikipe ya Kabuga United itsinze Covid FC ibitego 4 kuri kimwe Brazil Friends na Revelation izigiye gukina Revelation akaba ari ikipe ya Kayiranga Batista. Iyi Brazil Friends irimo abakinnyi batandukanye nka Haruna Niyonzima, harimo abakinnyi nka Hakizimana Muhajiri, Djihad Bizimana, harimo abakinnyi nka Basajat, harimo amazina menshi abakinnyi bafite inkomoko mu karere ka Rubavu bafite aho dukunze kwita muri Brazil. Ni umukino ugiye kubishirana n'uburi wese yiteze kumenya ese bereza kugenda gute. Ku rundi ruhande hari ikipe ya Revelation, ni ikipe y'umutoza Kayiranga Batista aho Mami Marcel ari mu batoza nabo bari muri ikipe aho arimo arafasha abakinnyi kwitegura kugira ngo umukino uze kugenda neza. Ni umukino tujye gutega amaso twese kugira ngo turebe se biragenda gute. Niba utabashije kuza hangaha ku Mumena Connection TV twebwe twaje tumeze neza. Olivier kuri kamera ari tayari. Nanjye kuri microphone ndi tayari sana. Boneri mwizamu ry'ikipe ya Brazil and Friends arimo arishyushya nawe mu gihe kandi no kurundi ruhanda bakinnyi nka Hakizimana Muhajiri barimo barishyushya bitega kuza kwitwara neza nyine muri uyu mukino. So icyo nakubwira nuko ni umukino uryoheye ijisho ntago biza koroha na gato cyane ba Djihad Bizimana barimo abakinnyi nka Blaise uwo muri aperi Haruna Niyonzima abakinnyi nka Useneto abo bose barimo muri iyi kipe ya Brazil and Friends. Numukino giye kuba uryoheye ijisho we nukureho nanyaba nkukureho urushinge nukureho imboni then enjoy the match.